Njyewe numvise ko ngo wiyogosheshe, njyewe ngiye kubishyiza kuri BTN TV no kuri Radiyo Rwanda. Ngo yandabinyuza kuri Radiyo Runu. Amakuru ari hano nuko ndi kureba umuhungu wicaye mu ijwi rituje, ndagira ngo abisubize adatinze. Nanjye simuzi uko ateye, njya numva amazina ye ngo bamwita Dina. Nanjye nimba. Ngaho dusubize rero Dina, ukuntu wiyogoshesheje. Umusatsi wawukuyeho kandi wari ukubereye, ni ukubera iki? Mbese ngiye nkumbonamo Bruce Melody. Aza yiseseka igituba. Uyu muhungu aho akuriyeho umusatsi yabaye nk'ipine y'imodoka neza neza y'ipasi. Ndagira icyo bivugaho mu ijwi rituje nanone. Ese iyi kamera yanjye urayibona gute? Nako ndavuga mikoro. Kubera impamvu yatumye ukora ibyo bintu. None kuri Radiyo Runwa nibo bari bakwegereje izi mikoro ngo dusubize impamvu watumye ukuraho umusatsi ugahinduka nk'inzererezi. Mbese ngiye nkumbonamo Juno. Ariko ushobora kuba ufunguye vuba aha ngaha, akaba aricyo kibazo waba wahuye nacyo, tubwire. Mbese nkumbonamo Diamond. Baby, put on your love BTN for TV me. Numvise bavuga ko ari umuhungu mwiza cyane cyane, ndasa nka turarisi neza. Nagira icyo Sawa sawa. bivugaho. Murakoze, ayo makuru niyo turi bugendane kuri Radiyo Runwa. Gumanire icyo gitwe cyawe, wagira ngo ni urw'abanyururu. Wagira ngo ni iki, gihore cyangwa imbarabara? Ntacyo, nyibwirira ukuntu ibintu byifashe. Ngo byifashe biki? Wenda umbaza amakuru wagiye kuyahigira hano. Aha numva bitoroshye, reka nigendere mu byubahiro byanjye. Siko abantu basaze, barenda bambwira ngo umusatsi bambonamo Diamond, ngo nzajya mbona ibishoro nshyira mu musatsi.